twongeye kubasuhuza ari nako tubaha ikaze mu kitondo cyo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2023. Amakuru azindukiye mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, dore ko igihugu cya Congo n'igisirikare cyacyo FARDC bibyutse bigaba ibitero bikomeye cyane ku mutwe wa 23 mu mujyi wa Kicanga n'undi bari baraye muri Rubaya muri teritwari ya Masisi, aho babyutse rero berekeza muri aho babyutse berekeza muri Kicanga. Byose ku murongo wa telefoni dufite umusesenguzi wacu uherereye mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo ugiye kutugezaho ayo makuru yose. Bwana Emmanuel, aho ngaho mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, muramutse mute? Turamutse neza bwana munyamakuru. Ku ruhande rw'abari mu mahoro ariko n'abari mu ntambara nabo urumva ko harabita ko baramutse neza nabo bita ko baramutse nabi biterwa n'uko byagenze. Yego. Intambara iramukiye hehe muri iki gitondo cyo ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2023? Nk'uko nimubwo naraye mbikubwiye, hari ingabo zakusanyizwaga Rubaya kugira ngo zibe ko zatera zagabitera ku mutwe wa 23 ubu ngubu wamaze gufata Kicanga. Ubwo rero nk'uko ibyo byapanzwe muri icyo gitondo, bataye ya mbere y'abasirikare 1000 yamaze kugeramo bagenda mu byiciro, bahakoze ibyiciro 3 by'ingabo zaba ingabo 300 kugeza amagingo ya hamaze kugenda 1000. Abandi nabo 2000 bari kugenda bazenguruka bigabanyijemo batayo 3. Gusa andi makuru ariko ava ni uko rugikubita cyangwa se mu cyo gitondo batanu ba FARDC bahise basiga ubuzima mu mirwano bashoje muri iyo bataye y'abasirikare 1000 bari batatse Kicanga, hano aho M23 yafashe Kicanga. Biza no gutuma FARDC ubu ngubu irimo iragenda izana BM8 kugira ngo irebe ko yazifasha kino gitondo, bitewe n'uko irabona ntabwo iri buze kuyorohera ko Kicanga hari ingabo nyinshi zari mu 23 kandi zifite ibikoresho navuga byiza by'intambara, bitewe n'uko yagiye iyaka FARDC ibikoresho byinshi ikaba nabyo irimo yifashisha aka kanya. Indege za Su-25 zari zaraye zihageze. Ese wari watubwiye ko hari indege imwe ku mugoroba w'ijoro ryashize ku 15 z'ukwezi kwa 11, izo ndege haba hamaze kugera zingahe? Nimugoroba watubwiye ko ari imwe, indi iri gukorerwa maintenance, bimeze bite? Nibyo, nk'uko nawe narabikubwiye ko ari indege imwe, n'ubundi yacyari imwe, nta yindi yo kuyisimbura iraza usibye helicopter ebyiri zahageze ahubwo, ariko nta yindi ndege siko yigeze iza. Ese zaba zatangiye gukoreshwa cyangwa ntago ziratangira gukoreshwa? Oya, kugeza ku kanya nta ndege iratangira gukoreshwa, ziracyaparitse. Haracyakoreshwa intambara yo ku butaka gusa bifashisha intwaro ziremereye, ntago aratangira kurwana mu buryo buri convention cyangwa se mu buryo bw'umusirikare ku musirikare. Izo ntwaro bivugwa ko ngarishya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yari imaze iminsi ikuye i Kinshasa ikazizana i Goma, ubundi zigakomeza ziza aho ngaho Rubaya, zaba zo zatangiye gukoreshwa? Nibyo, harimo BM8 imwe nabonye iri hano ku murongo yaje imbere, hakaba hari na tanka cyangwa se burende bifara nk'uko mujya mubyita ebyiri, nazo nizo ziri kwifashishwa kugeza aka kanya. Hakaba hari n'izindi modoka imbunda zino z'imitutu miremire zishingwa ku butaka, nazo zirimo ziramishura ibisasu cyangwa se zirasheringa ibisasu kuri M23. Ese abafatanyabikorwa b'igisirikare cya Congo FARDC iyi mirwano nabo baba bayirimo aribo FDLR, Wazalendo, abacancuro ba Wagner Group, ingabo z'u Burundi ndetse n'abo mu mutwe wa Mai Mai Nyatura? Abo bo kwikubitira rwose bagomba no kuba barimo muri izi ngabo, kuko n'ubundi Congo itifashishije bano ntago yapfa kubona abasirikare bayo bitabiriye urugamba gutya. Ngira ngo nanakubwira ko buriya twaje kumenya amakuru yuko iyo Congo igiye gutoranya abasirikare baza kurwanya hano muri kano gace ka Repubulika, muri kano gace ka Kivu y'Amajyaruguru, igenda ihitamo abasirikare igendeye ku moko cyangwa se ko bakomoka, ati mujye kurwanya bene wanyu, ati wowe umututsi nawe umututsi igendayo. Noneho bamara kugenda bakaboherezamo abakapiteni ndetse abayobora urugamba bari abo bita abakongomani banyabo cyangwa se hakaba harimo na bwoko bw'abahutu,
Ibi bikorwa mu rwego kugira ngo abo ngabo bashyizwemo abahutu baze kubasha kuyobora cyangwa se gucunga ko nta wuri bwivane mu gisirikare cya FARDC ngo yiyomeke muri M23. Ese ukuntu ba cyangwa se ibikoresho byose bambariye n'ukuntu babikusanyije bakabikusanyiriza rubanda mu ijoro ryakeye, ndakeka barahereye ku munsi w'ejo bari batangiye n'ubundi kujyanaho ibitwaro, no kuri 14 bari batangiye kujyana ibitwaro ubwo hari ku wa kabiri, kugeza ku uyu munsi wa none ibitwaro byose bikaba byamaze kuhagera. Uri kubona intambara umutwe mu uri buze kuyitsinda cyangwa se FARDC noneho kuri uyu munsi iraza kwinyara mu isunzu yo gukubita ahababaza inyeshyamba za M23. Yego, birashoboka ko M23 bitewe n'uko aho iri ihamaze iminsi kandi yari nayo yiteguriye, noneho ikaba inageze aho ikaba itewe ahubwo atari yiteye, ishobora kubasubiza inyuma. Gusa nanone intambara igira ibyayo, ushobora no kuba ngo igatsindwa cyangwa se n'ibikoresho FARDC izanye n'ubundi nabyo bikaba ibya M23 nk'uko byagiye bigenda. Nubwo bivugwa ko ari igitero simusiga, ariko ni kimwe no mu bitero bitoya buriya tugereranyije n'ibindi byagiye bikorwa na FARDC ku mutwe wa 23. Si iya mbere n'ubundi FARDC yakoze mu minsi yashize, ndakeka ubizi nawe n'ubundi ubusanzwe aho ngaho bikurikirana. Icanga nabwo yari yagabye igitero gikomeye cyane cy'abasirikare benshi, ariko ibyabayeho arabibonye, ni ibintu bikomeye cyane kuko umutwe M23 icyo gihe wabatse igifaru ubaka imbunda nyinshi zirenga 300 zirasa ku butaka, ndetse ubahakana biriya bimodoka byo mu bwoko bwa BM, imodoka z'intambara. Yatakaje cyane ku buryo bukomeye cyane icyo gihe, kuko harimo n'abasirikare b'u Burundi bafashwe FARDC, hakazamo aho muri FDLR na Wazalendo, abo bose bagiye bafatwa ndetse baranicwa ku buryo bukomeye cyane, kandi bari baje kubohora n'ubundi bagenzi babo abaheze muri uwo mujyi wa Kicanga ubwo umutwe wa 23 wawufataga mu kwa cumi mu kwezi gushize ubwo, ariko kugeza na n'ubu byarabananiye. Ese uyu munsi none igishya baba bakoze cyangwa se ibintu byabihambaye kurusha ubushize, kuko ubushize bari bigemuye umutwe wa M23 wari wakubise ku buryo bukomeye cyane, ubu bwo ikintu gishya baba bazanye ku rugamba cyangwa se tactique ni nk'iyi? Tactique nshyashya ni uko bivugwa ko baba bazanye abasirikare ba special forces b'Abarundi, kandi ikindi bakaba barimo baragenda bongera ibikoresho bishyashya ku byo bari bafite. Ikindi bakagabanya umubare w'abazalendo, kuko n'abazalendo bimwe basa nk'aho kugenda yisubiranamo nabo ntabwo ihabwa ibyo yifuza, ahubwo bakongeramo aba FDLR benshi. Ikindi bo bakagerageza noneho kuzenguruka umutwe wa M23 ntibawutere baturutse mu gice kimwe. Urebye byinshi cyahindutse, gusa na M23 nayo izi neza iby'urugamba rwabo, kuko FARDC ko ikibazo igira ibyo yapanze n'ubundi bishyira muri media ikabitangaza. M23 bivuze ngo iba izi neza ibiri buyibeho, yo iba yiteguye, nayo mpamvu bikunze kwibera gusubiza inyuma ibitero bya FARDC. Mu ijoro ryakeye hari amakuru wari wakomojeho, ariko uratubwira ati ngo uraza kuyashakisha, uri kuvuga ko umutwe wa 23 wagejeje ikirego cyabo cyangwa se ikibazo cyabo kuri Kongere ya Amerika. Ibyo byo urabitubwira iki? Nibyo, kuko M23 nyuma yo kubona ko leta ya Congo itakeneye ibiganiro ndetse ibintu bitazanabaho bitewe n'amahanga asa nk'aho ayishyigikiye, uriya leta ya Congo ishyigikirwa n'amahanga menshi bitewe n'uko abenshi bayihahiraho cyangwa se bungukira muri izi ntambara zayo, benshi niho nifuza ko zirangira bitewe n'uburyo bayisahura abayitera inkunga y'ibikoresho bya gisirikare, burya ntabwo birangirira aho, hari byinshi nabo bayibaza. Rero M23 yo yafashe yanditse icyifuzo, yandikira Kongere ya Amerika yisaba ko yayemerera iriya Kivu yaba iy'epfo n'iya ruguru byaba repubulika imwe ihuriweho, iyi repubulika itagendeye ku bwoko runaka, repubulika nyine y'abanyagihugu bashaka impinduramatwara cyangwa batumvikana n'ibituruka i Kinshasa. Zimwe mu mbogamizi batanze berekanye ko usibye no kuba uri Kinshasa atabasha gukontorora ibibera mu burasirazuba, banerekanye uburyo hariya muri kariya karere ibijyanye n'ivangura byahinduye isura ndetse bikagenda bifatana n'intera n'imbaraga nyinshi, aho abantu bakomeje kwicwa bitwa amazina nk'ayo bitwaga mu gihugu cy'u Rwanda,
Ikindi banerekana ko ari ubutaka basigiwe na basekuruza, ubutaka bamazeho imyaka na Nyagatete. Ariko leta kuko ikaba ikomeje kubita Abanyarwanda, ishaka kubirukana ngo bajye mu gihugu cy'u Rwanda.